wowe utagiye kumurura washatse gusenyera urategetse nuko arabivuga nari soni we niba warabayeho imbogo ariko se mwakubahanye mwanyibashe pasije induru y'umutima uvuga cyane by'ubusa kandi imbere uri gupfa ese ninde wasobanura ibi bintu biragoye kubitangira kuko bimwe na bimwe biri bubabiri nk'isobera amahanga ntacyo ngiye mumbwire ariko ku bakuru bicaye ahangaha ntugire ubwoba bw'uko mbyakira maka tuzi abakuru bicaye aha nta na kimwe gishya bari bumvise igishya ni icyawe icyambere cyo maka wowe utekereza kuri upfa kuvuga ibikureba ceceka mugore mbabarira bambaye ijambo mbabarira uwo utekereza kuri we ntabwo ari uri we utekereza ko ari nyoko ntabwo ari we nyoko ntuze kundogera umwana ya ntuze ko aho utekereza ko wicaye ari ahawe ntabwo ari ahawe ariko se si ukuri twavuze kuvuga jya umenya yuko byanze bikunde vuga uziga mu bwoko bitinde bitebuke igihishije kizahishurwa uyu muhungu amaze gukura ku buryo wamuzanira ubumara se ese ubumara bw'iki uyu mwana yadutumyeho arambiwe kubona duhanganye atazi impamvu duhanganye kandi ufite telefone ubwo uri kwirikodinga shyira iyo telefone hasi uyubike ayo mabwiriza uzajya kuyatanga ahandi mu mabwiriza kuko ukuzi ndagira ngo wavuze ukarasa ku ntego komeza unyibwire ndagira ngo mbikwibutse ntacyo nagutungiye umwana ntushyogoze makansi komeza unyibwire maka ndabizi ko uzi ibyo guca n'ibyo kumira dore nyoko nguyu uyu ni nyoko wakubyaye ntagushuke uriya ni nyoko wakureze njye mama mama maka please iyubahe wubahe n'abantu ahubwo jove turi mu rugo rwawe ibyo ndabyumva pe ariko ubaho umugabo wampaye ijambo yaguhaye ijambo kutarengera nturengere mu rugo rurimo umugabo ntacyo ndi kurengera waceceka wa mugore ntacyo ndi kurengera aho please Mark wavuze ngo urihanganira ukuri kose ugiye kumvira mu mfisi igira ntacyo wari wamenya rero egera hano wumve gakoba nta nkoba njyewe ibi biganiro nabisoza bisoze ngomeze kayero ngomeze cyangwa mbyihore komeza kageruka twabanye mu mahanga betse yari inshuti y'umuryango kuva kera yashakanye n'uwo wita nyoko bamara n'imyaka n'imyaniko batarabyara n'uwo yitanye yewe uyu ni uwakureze isura jya kwiborosa iza kundogera barabana uyu mugore twabaye inshuti kuva tukiri mu mashuri y'ibanze Imana imumugisha shaka umugabo w'umunyamafaranga andemera ubuzima ndaza mubahaho ese kuri mu gutaruka vuga ibyo mwakoze kugira ngo uno mwana bashigera uretse gato mada uri gusimbuka ndajyana ibintu uko nabipanze ntago ndi bubivuga uko mushaka uko wabipanze kubera iki banza unkuru umwana mu rujijo bwira bano bagore bombi bitwa ngo ni nyoko ubabwire baceceke mvuge umenye ukuri batakubwiye mukubwire kandi mukubwire ukagira ngo ntago ariko kanyara bayaza ukagira ngo ni mumugirisha umutwe umva byange bikunde birajya hanze uyu munsi najeje naringiza ngo narabibabwiye ngo tugenze ibintu neza nkuko nabipanze ariko wivuga ko nawe uri nyirabayazana wacecetse cyangwa mugasohoka umwana akamenya ukuri akazasigara ajyaginga uko ashaka mama kansi baretse gatoya papa ibyo avuga ni ukuri okay reka wa mugani habe kuvuga turasa ku ngingo Marita ni nyoko mama ni mama bidakuraho yuko uwo wise nyoko nawe ari nyoko yakuze
urabizi. Yego umwana abyarwa n'abagore babiri. Gute nabyo bisobanura? Uri kumva ko ni ndo rubese ko abyari umugabo w'ikinyabupfura cyakuze gushyira umurongo pe no kwihesha agaciro no kujya gute. Bavuga amafuti yose yakozwe kugira ngo ibi bintu bibe. Umwana wanjye aba yiciye hano yitwa ko ari uwanyu ari njye namubyaye. Umwana wanjye ataza kuza kumfata mu musoro yuko uretse gatoya. Waretse kwishongora. Noneho kumubona ari umuntu w'umugabo. Noneho uretse ataraguye kuziba. Mama munyorohereze. Mwaretse ngo ubundi ngiye. Ndumva ntangiye gushyira mu mutwe reka tugene n'intambwe ku ntambwe. Sibyo? Uti uyu ni mama. Ati uyu ni mama, ati nawe ni mama niki. Noneho ndabona hari uno wenyine ushaka ufite ubushake bwo kugira icyo umbwira ukambwira ukansobanurira. Guteze yombi mbwira. Byatangiye gute niba yari mama papa wanje ninde? Wacecetse. Nongere mbigusubiriremo. Kageruka na mama wawe wakureze barashakanye babura ubyara. Imyaka irikubanga. Urabyumva neza igihe kigeze tujya umugambi twembi njye na nyokuyo wo gushaka umwana, ariko dusanga biragoye ko umugambi twawugeraho. Kageruka ari wese atabizi, nawe turaganira. Uyu mugore twari twariganye ari umukene nyagu wadusigaye inyuma. Uyu mwana w'umukobwa twariganye ariko amahirwe ntiyamusekera. Aratinda ariko turakomeza kuba inshuti. Tuza kwegera Kageruka turamubwira tuti uriya mwana w'umukobwa yaguha icyo utabonye. Siko byageze Kageruka? Ndakubeshya. Yiyegereza uyu Marita. Aho baganiragaho ntitwabaga tuhazi, ariko cyavuye mu nuko yamuteye inda. Amaze kumutera inda Marita turamwicaza tumwereka ubuzima afite n'uburyo abayeho ko atabasha kukurera ngo akugeze ku ntego y'umwana twifuzaga cyangwa y'umwana wari ujyanye n'ubushobozi Kageruka yari afite. Marita yemera kuzana umwana arererwa iwanyu ariho kwa Kageruka na nyina. Ariko ariko akageze akagusura akakosa akagenda. Vuga ko mwampaye amafaranga kugira mu ntwarire umwana ndabyanga. Ibyo bintu bivuga. Ariko waretse ingingo kuyindi ndaguteranya ngo mari umwana wanjye. Niyenda kuba umuhungu wanjye. Wabikura. Ibindi byose ko nabivuze uzi ko ibindi nabigeraho gute. Ko ndeba ushyugumbwa wahiye mu cyo. Komeza umbwire. Nari umutindikazi nyine. Aje cyane nyakujya wa wundi w'indani. Atamwita wese ko abonye akuze. None urabona itama rirajejeta amatuza n'amatuza. Wakomeje ukarangiza aho byagereye naho mwaje kumparira umwana mukamutwara. Ntaho muramukugeza mu myaka 30 muheruka ari umwana musa wabone muzanira iki. Reka nikomereze. Nuko wa mwana w'umuhungu shemeye kumwita we arangije masters. Baragufasha. Ariko baramubwira bati ese kubona nta bushobozi ufite umwana akaba ari Kageruka. Reka ntago bamukwibye kuko umwana yari mu maboko yase. Baramubwira bati kubona nta bushobozi ufite umwana akaba ari Kageruka, waretse tukaguha igishoro ukagenda ugakomeza ubuzima umwana tukamurera. Ati ndakabanga nawe aje yaratukuye. Urumva? Arakara. Dusanga nta wundi muti. Kageruka ubuzima mu mahanga bwari bumaze kwanga. Papa Kansima aramwicaza aramubwira ati Kageruka sinshaka kutinda haratwara abaye inshuti. Fite imitungo mu gihugu cyatubyaye. Fata ibyawe ufate umuryango wawe ugende uragira ibyo ufite iriya. Ntibizaburamo ibigutunga n'umuryango. Nguko uko mwaje mu Rwanda. Bantwarira umwana. Nguko wari kumuha icyo ariko ubundi ubu yari kuba yararwaye. Utabimenye. Ese umukene ariko nzira ko nari umukene. Noroze barangije baramwica. Buretse wica mu ijambo. Buretse mubwira icy'ingenzi. Ubu rero utabona nsirimba iwanyu. Nirirwa mbabwira ngo hari igihango. Ngiye kukubwira igihango ufitanye naso.
Nizere ko ceceka mada ceceka yakuganirije. ceceka wowe nta kibazo Uko namufasha wowe rwose reka tubwire niyo twahangana haraho nagarukira umva maka we fungura amatwi ubwire ibyo byose bimaze kuba papa Kansi mu mugabo wanjye twashakanye turicara turemera soma aba uyu webyo twari twamugeneye yari yabyanze ariko natwe ntitwari abatindi ba cyane nuko twari ariko byari bigeze mwana gufata imari y'umuntu no kumubaha byari biryo nari nkugaburi waze yareka tureke kubigimizi mwemere yuko iby'ubuzima bwari bwanze nuko twakubashye cyane ariko warakoze kutwubaha wumva musore uri kunyumva cyangwa wasinziriye ndakumva turicara tujya inama turavuga ngo igihango dufitanye nk'umuryango uko twabanye neza ubuzima twacanyemo uko twagabiranye twemeranywa na papa wawe ari we Kageruka yuko nukura n'umukobwa wacu Kasima gakura ariko jya uba umugabo wowe muzashyingiranwa ari nacyo cyatumye ngo tuza disura ari nacyo cyatumye mbahereza iriya nzu mwabagamo iriya twayishyize hariya yitwa iyo kukurera kugeza ukuze ukabana n'umukobwa wacu Kasima nguyu so nabihakana ndavuga yuko ndi umubeshyi ababyeyi wumve beza Marie tuba dukeneye gushingiraho reka tuganire ikiguzi ku mwana wanjye nta kiguzi cyari kiriho umwana nta wamutwambuye yabivuzeho kandi niko kuri ikiguzi ku mwana wanjye umwana yaje kubera ko umuryango wimutse itangaje ariko umwana agurwa na sate uriya ni se wamubyaye afite akiyaki uratinya ukavumvuruka cyane ufata umukobwa wawe ukavuga ngo mbahaye ibi kugira ngo umwana wanjye mumutsindire umukobwa wawe ibyo bintu biracyaba ntabwo twabahaye kugira ngo ubundi Marie reka nkwibutse ushobora kuba wenda utanabizi cyangwa se muri mwebwe mutabizi mu mategeko iyo umugabo n'umugore babyaranye mu mategeko uceceke wumve iki kintu iyo umugabo n'umugore babyaranye habaho yuko umubyeyi ufite ubushobozi kurusha undi iyo batabana ukumve neza ufite ubushobozi n'umugore ayo ni amategeko y'iwanyu inaha iwacu umwana arabanza akagira imyaka y'ubukuru umubyeyi w'umugore amurera barangiza bakamubaza aho agomba gutwara imahanga wari kumugaburira no nini wacu ahangaha iyo udafite ubushobozi bwo kurera umwana ariko se sinavuze ko yemwe ise uko aba ufite kutetaruhanyira ngo umwana ariko ubuhanyira agira imyaka 7 unamenya amategeko uko ameze ahubwo arizi byose icyo washakaga ni wakibonye uyu mugore yashatse kusenyera so mwacurura tukavuga maze mbivuge none bavuga ngo siguteranye n'umwana wowe utagiye kumurura washatse gusenyera uratinye nuko nabivuga nta n'isoni we uratinye niba warabayeho imbogo ariko se mwakubahanye mwanyubashye basi njyewe uratinyuka njyewe ndaya nashatse kumusenyera wakabimenye simwe mwagambanye mukamumanzi ko ari umusore urinzi ko ufite umugore wowe wajyaga yubaza ukagenzura wari uzana muga nitunganye imyaka mukobwa aho ni wanashaka nunaturuta wowe ni wasibi inshuro 80 mu icumi ugiye bakagushingira ureba hano kagira ngo ni haramu cy'imbere ajije wari warahumye subo ntiwaturutaga ntiwaturushaga ubwenge iyo genzura ukamenya ko afite umugabo cyangwa atamufite washaka amafaranga ushaka gutwara umugabo w'abandi aho bimenyeye wararetse aho umenye ko afite umugore wararetse soni turavuga ukuru kabamba urarata kurwana uko byagenze rero uko byakurira muze turwanya wowe watunesha wowe ubaha ababyeyi twakuzingazinga tukamushingura hano icara wumve ijambo ryanjye nta gipfayo ngo icara wumve ijambo niyo mpamvu ushaje ntacyo ugezeho hari ikindi batarumva kandi bakeneye kumva soni icyo cyanyuma waniga wowe waniga ukanshyiraho mwiyubaha rero Mama Kansi ubaha abatante twikomereze bariya ni abatante unakonsidere ndemera yuko tububahe
nemera yuko icyo gihango nari ngifitanye n'umugabo wawe w'inshuti yanjye cyane kandi w'umuvandimwe pe icyambabaje nuko wagitatiye Kagero icyambabaje nuko watatiye igihango Kagero icyambabaje nuko wihindukije mu ijambo ngiye kubwira icyabaye barangiza mukabindura umunyamafuti ngiye kubwira icyabaye kandi nanjye utigeze umenya nanababazwa nuko nyakwigendera yagiye icyo kintu izo mbabazi atazisabwe ari nawo muriro w'uyu munsi Kansime yego nk'imiryango yari yarumvikanye yuko hazaba gushakana kandi ibyo ntabwo bigize icyaha imiryango irashyingirana ntabwo ari iby'abanyarwanda gusa na ya Bibiliya dusoma njye numva ibivuga ko hari uwavuye ikantarange akajya gushaka umugore ikantarange ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu tugomba guca ku ruhande nta cyaha cyari kibirimo ariko dore ikintu cyabaye kugira ngo twese tubimenye umuhungu wanjye Mark Kageruka yaje kwifatira inzira ye amaze gufata inzira ye nza gusangana inzira jyewe cyangwa se umugore nitujye kuyitambamira hari harimo nibigize icyaha byashobora gufunyisha umwe muri twe none kuki mutamwicaje ko yari amaze gukura ngo mumusobanurire twarabigerageje ariko uyu mwana ari imfura buretse wumve icyabiteye uriya mukobwa Vanessa bamenyaniye mu mashuri barigana ariko haza kubaho ibi byose murimo mwese mu gusakuriza uyu muhungu hari igihe uyu munsi twari kuba turimo ko wajya ngo bamubeshye kuko ijisho rya rurwembe urareba ijisho ryawe ryacira umwenda uyu muhungu yigeze kugira ikibazo cy'impanuka impanuka ikubita impyiko aragenda arapfa amara ikintu kirenga amezi 9 muri koma yaririza ko uyu munsi yari kuba ari amateka yaba wowe utamufite yaba twe tutamufite niyo mpamvu nababwiye ngo mubanze muceceke mwumve aho kurongora Vanessa byaturutse aho bamenyaniye aho biganaga Vanessa yakoze igikorwa cy'ubutwari cy'ubugabo uyu mugabo mubona uyu nguyu imfura akaba n'ikinege kuko nta wundi ngira ngo murabizi nta wundi nabyaye n'uyu muhungu none nge nyuma yuri hari undi nabyaye buretse wumve byarashobokaga yuko Kansime tumushyingira undi mugabo ntangiye no kuvugishwa kandi twarabigerageje urabyanga none rero kubyemera ne kubera nge ntabwo rero kwindukiza mu ijambo nka mbwira iki kintu cyabaye please uyu muhungu yakuwe muri iyo koma n'impyiko yahawe na Vanessa we mufata akuri Vanessa buriya afite imwe na Mariko akagira imwe nuko byagenze bimaze kuba gutyo umwana amaze gukira amaze kubaho arahira ubundi mu muryango wacu ndahiro n'eshatu iyo utagifite so nimva ye ni imfura ni ijuru ubwo ndavuga Imana uyu mwana yarubahutse kandi nkiriho arahira ubugingo bwanjye yuko nta kintu cyahagarara hagati yo kudashaka Vanessa ngo mubere umugore kubera ubugingo amuhaye iyo nza kubijyamo hagati nari kubizira icyo nakoze ni iki ntabwo ari ukuvuga ngo nuko nashyigikiye umuhungu wanjye nahagaze ku ijambo nawe kubera ko yari amaze kuba umugabo na cyane ko ibyo twakoze n'ubundi igihango twagiranye atarahari cyari icy'umuryango rero ikosa ryabaye nuko mu nyuma y'uko igihango gikuweho gihagaze hatabaye kugaruka ngo habe kuganira tuvuge tuti igihango gitatiwe kubera iyi mpamvu ariko ibindi byo yari afite ubwo burenganzira bwe icyo ntigeze mubwira ni ibya Kansime n'ishyingirwa rye ibya nyina sinigeze mbimubwira kubera ko nawe mbikubwirira ahangaha ibi ngibi by'amahane ufite by'iki nta hantu na hamwe ntagushakishije yewe nabo n'imahanga aho wari uri nagarutseyo sanga amateka yarahindutse
na hano ngira ngo uko wahasanze siko wahasize. Isi irahinduka buri munsi. Twaba twicaye muri iyi nzu mubona intebe ari umweru, mu gitondo mugasanga ari umutuku. Ngayo ngo uko byagenze. Umwana ava muri koma cyo, umwana yifatira icyemezo cyo, basubira mu ishuri cyo, ajya imahanga ariga, barajyana, baragarukana, banagaruka yewe n'umurenge ntuzari harya n'umurenge. Byari byarabereye etat civil, yabereye imahanga muri ambassade. Rero turimo turatanaho umwikomo buri munsi kubera amakuru tutigeze tumenya twese. None nakanse urandenganya ntacyo ngayo ngo kuko byagenze. Mari twaragushakije. Ntacyo ntakoze. Kagera mbabarira wikomeza kumbwira ibintu. Nawe akariro gakina. Mari kumwana wanjye. Kuba twarabiguhishe suku kwanga. Kuba twarabiguhishe suku kwanga. Hari amakuru numvaga yuko uzakura nawe wamara kwitwa umugabo, umaze kwitwa umubyeyi, tukazaterura tukakubwira ngo dore ngibi. Ngo kuko byagenze. Ari nayo mpamvu wabaye ikinege. Kubera iki? Uwakureze wabaye nyoko ntiyabashaga gutanga urubyaro. Kandi adashobora kwirukanwa ngo hanyuma ducyure uwari umaze kubyara. Wararezwe, urakura, rero uri umugabo urahitamo. Amakuru nayo. Ubwo rero ngiye mu makasime n'umukobwa wanjye n'ibintu byanjye byose ubwo mureho ko nzinga amabenga ngiye. Ku by'ibintu ndakeka ntarabaye umushumba mubi. Ndakeka ntarabaye igifura ngo mbipfunya ku muvandimwe. Ibintu birahari wakomeje kubihabwa. Ngira ngo amazu ari muri Kigali uretse iyo abana babamo wakomeje kubona amafaranga yazo. Ndakeka nta n'ifaranga ryawe na rimwe kigeze rinyirizwa ngo rijye ku ruhande. Ahasigaye rero niba wumva yuko ugitsimbaraye kuri kanseri kugira ngo abe umugore wa Mariko, ubwo inzira n'ebyiri kandi zose ziri mu biganza bya Mariko. Kageruka Mariko mwene Kageruka niwe ufite inzira izo zose ebyiri. Nuko yahukana na Vanessa, ubwo ndavuga gatanya agashaka umugore kanseri. Si byose nakubwira. Uretse icya kabiri. Icya kabiri ni wowe uri buhitemo icyo uri bukore. Icyo uri buhitemo cyose ndahiye data ndacyakirana n'amaboko yombi. Iki uvuze ngo iki Kagira? Ariko uzikwita mu mata nk'isazi. Papa uyahitemo aho uyu mwana wanjye ahitemo. Mumugushijeho ibintu none mashaka no gufatiraho imyanzuro nta n'isoni. Papa muzi n'ikindi? Nzaba napfuye nashyinguwe mbere yuko ntatira igihango nahaye Vanessa. Ariko se ma ko umukobwa wanjye atari mubi umwangiriye ko ntabanye na so nabi simbane na nyoko nabi umwana wanjye uzize iki? Ntacyo mfa nawe none ariko natanze isezerano ryanjye kandi nzarindisha ubuzima bwanjye. Okay, yes, urakoze. Washatse babiri se? Nabyibukije ntabwo umwana yagiye kubaka umwana wanjye ashaka amahari. Wowe si kigo kigaragaza nyine kutari nyina. Wowe se ubu nduvuga umva ngarishe ku musozo Kagera. Ibyabaye byarabaye n'abagore. Ibyapfuye ureba urarebera uraceceka ubigira ibanga kugeza aho bizangiye yondi. Narwanya nk'umugore wakwereka ko nendaga guca. Najenje rero ikitari ku murongo cyose uko cyakabaye ngiye kugisubiza ku murongo. Monsieur Marc, toi et ta femme, vite, sans préavis. Musohokere mu nzu.
ese ninde wasobanura uburyo igihango cyahinduka ubuhemu na kimwe ntakora amabanga ntawe yamenya ahora arayababiri gusa ingaruka zo zirenga ebyiri gusa ibyo mbona sinzahise Matibo. Ese boga. Boga. Wibereye. Nasi ujya kuryama gishuka. Mire, mai nirambitsanga mpakira uraryoye. Matibo. Karama. Shawazanye ayo matafu. Sananga. Ani. Zose none se wona ngo wikuriyeho kugira ngo bafe adukusanye ariko abantu b'abanyarwanda muhaga nabi ubu ukora iki muri izo ntebe erega wanaryamye haguze ko musuzugura umukozi umuboyi we kadogo Niwari kundra memory card y'amakuru gari wicara. Memory card yihe ndeba ninjye turi kuvugana Ugende biteze kandi kuhiye. Ngenda hiye ngenda hiye kuri gucumba umwotsi bigende biteze uretse banzu ndi gucomye nyine fata amaso yawe urebeshe zino ntebe reba nzu zirebe ongera uzirebe ongera nawe uri kundeba reba zirebe uzirebe jona zisa na wowe nta rugujya rwoba nibe usanze mu rugo rw'abandi erega wagaramye wagira ngo uri ingona yamaze kurya inyamaswa n'abantu uri kota akazuba arimo arambwira ngo nzana n'umugabo abandi ngo ngeze ngo urugo n'urwawe ngize ngo n'urwawe hano ni wanje hano hano guhansanze wowe umushyitsi umushyitsi abanyarwanda baratse umuntu wakiza mu nzu y'abandi bwambe agatera ashami amabuye naramugashize kuri gucuranga cyane amabuye naramugashize nyirasigara kugirira usamira wavuze gake ntaga amabuye anyajya shira haguruka okay ngaho haguruka uza tuburana haguruka uza tuburana ndahagaze ngo wahaguruka wari wowe kandi ngiye mvuga wanavuyemo erega kuvuga gukomeza urahagaze ndahagaze ahubwo se wowe undusha iki nta soni njye ntiwanda nani sinatora umva sinatora singatora nawe umuntu ukuntu nyine ni mabuja wanyamaye amategeko nta muntu uri ariko mwagiye munajya n'ikinyabupfura ubu iyo wirebyeho ino saro rero usuko nagira ngiye natanica nijyo shari ufite ye oya nashari mfite nashari mfite rebe urayana wambira fatwa rero ngafite gahinda cyangwa kugingo kuko wamuri kwicaramo hano ntabwo bagujije natamaruja uricara ndajya nkucungira nibajya kuza muri ruhaguye hano hari na kamera kubona hano hari kamera banakubonye yewe wicaye mu bagabo wari waragowe baragukata akose muri gukuzima niyo mpamvu n'icyo baragukasa undi bangase nasigara n'iki ngo wasigara n'umutwe hari ikindi se nawe ntacyo yakabije ahubwo yakabije ahubwo niwe wakabije yiryamiye ugasanga aje aramubyukije gutyo gutyo ndazi ngo ni ibiki akubone nta soni wifa man ibintu n'ijyamanza kanyape ugasanga umugira inama mwese abona ukuntu Matiwari akanagira mu ntebe akagenda akazuriramo ubona ukuntu ari kugendana ngo nuko ari wowe uzihanagura induru y'umutima ivuga cyane by'ubusa
ese ninde wasobanura uburyo igihango cyahinduka ubuhemu na kimwe ntakora amabanga ntawe yamenya ahora arayababiri gusa ingaruka zo zirenga ebyiri gusa ibyo mbona sinzi aho isi bitwerekeza n'ubukene buduherekeza buri munsi uzana n'inkoroshya dore uwo tubana hinduka mureba nkabona si wese imenya ikibimutera ese nkora iki ibi ni biki sinzi uwo kubana nawe sinzi uwo kwizera buri umwe mbona yahinduka agitera kunkunda arankunda guhinduka byose nzi ikibimutera ese ko nabasha kujya inama n'ubugira inama ninde uzabasha kumva iyi nduru y'umutima ese ko nawe ari uko atakibasha no kungisha inama kandi mbona boshywe kwihambura byanga nino uzamenya iby'imvamutima je ndoro